Gana Action. Niba ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umusirimu, gana Action. Iterambere mama, gana Action. Yes, nk'uko mubibona rero, nageze ahangaha ku kibuga aho imodoka za Action College ziri. Naje gutangira kwihugura ubumenyi butandukanye ku modoka kugira ngo mu minsi iri imbere nzabe nkorera perimi kabisa, ubundi ntangire njye mu muhanda, za perimi za zindi najyaga mbabwira nzitangire nzijugunye. Ubu rero nahegereye, ndi ku kibuga. Mugiye kureba uburyo Corporal Retired Ruvuyanga Nkuru Nziza agiye gutwara imodoka muri Action College. Ça va? Meze neza? Amahoro? Muri Action College biragenda? Hanyuma se ubu ngubu njyewe mperuka pe gukandagira mu modoka ya manuel kera cyane. Ubu urambwira yuko iyi modoka ndi buyinjiremo byibuze nkagira ubumenyi ntahano? Yes. Noneho urabinyizeza? Kuko sinshaka kuzongera gutwara amamodoka mfite perimi z'inyamahanga, ndashaka perimi nyarwanda kandi ari Action College imfashije. Bambwiye bati niwe mwarimu ugomba kubikora byose. Sawa, twende mwarimu. Ha, ubu ndi umunyeshuri rero, umunyeshuri kabaye kabaye. Ubu ngubu imodoka nayinjiyemo. Kimwe mu bintu bya mbere iyo ugeze mu modoka bakubwira mbere y'uko uyatsa, mwarimu arambwira niba nibeshya cyangwa se atarimo kwigisha wa munyeshuri ufite ubumenyi bukeya, baravuga ngo ugomba kwambara umukandara. Mwarimu, nibyo? Niko bimeze, nibyo. Ah, ubwo tayari aya ngaya ndimo ndayatsindira. Aha ugeze mu modoka rero, wambaye ceinture yawe. Mwarimu, icya kabiri ukurikizaho ni iki? Icya kabiri ukurikizaho ukigera mu modoka nk'umunyeshuri, turabanza nk'umunyeshuri urabanza uvugane na mwarimu wawe, mwarimu abanza gukore mu bintu uvuyemo hanze, akugarure mu mwuka w'ishuri. So, tujya gutangira kwiga imodoka nk'uko umaze kubitubwira, ni ukwihugura. So wasetinze intebe yawe, wambaye umukandara, so ucana imodoka, ndeba urwego wari uriho, mbona aho mpera. Ah, ubwo abanza mfata embrayage, indangiza nkore ku gaferi gakeya, indangiza ncana imodoka. Ucana imodoka. Imodoka ngize Imana iratse we. Nayo ni nzima. Eh? Ni nzima, imodoka ni nzima. Turi gutangira twiga ikona. So, Kona. uburyo guca mu makona. Yo guca mu makona. Uburyo buguraho, yego. Ubwo harimo icyo bita ni reverse? Ni reverse. Gusubira inyuma. Cyangwa se marche arrière. Marche arrière, ego, marche arrière, reverse, gusubira inyuma. So ushinzwe vitesse ya mbere, tugenda. Urabona ko natangiye namanuye feriyamu, nakandagiye akariro kanjye nakandagiye agaferi kanjye gakeya na embrayage ndayiheza, hanyuma ubwo ni ugushyiramo vitesse. Ushyiramo vitesse ya mbere. Ya mbere nayishyizemo. Sawa kabisa. Ubwo ni ukurekura embrayage gake. Gake gake, imodoka ibanza ititira. Noneho ukora no ku kariro gake, imodoka ibanje gutitira. Yego. Sibyo? Yego. Ubwo twagiye rero sasa. Corporal Retired Ruvuyanga, imodoka ndayimenye, noneho karabaye. Genda usigamo ka kanya kari hariya, 50 hagati y'ikona n'imodoka yawe. Gana Action. Niba ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umusirimu, gana Action. Iterambere mama, gana Action. Ntiri gusiga nyabuna, gana Action. Perimi na provisoire, gana Action. Babivuze ukuri ko gana Action intamenyirira ku muziro, gana Action nawe ntucikwe, gana Action. Gutya abo ni abarimu nasanze muri Action College, nibo bavuga bati Ruvuyanga ukwiriye kuvamo ukijyana neza. Aha ngaha urutugu ngo rwabanje kuringanira neza hariya. Mo hagati mu makona. Hagati neza, urutugu warurebesheje mu makona neza hagati. Kimwe cya kabiri. Kimwe cya kabiri uhita ukata iburyo. Yose. Kata iburyo. Ukareba muri rétroviseur y'ibumoso, umurongo umwe w'amakona. Okay, amakona yose nayabuze, ay'iburyo nayabuze, ndareba ay'iwanjye. Yego. Noneho ugahita Ugorora amapine. ugira gutya. Sawa. Ubwo warangiza ugasubira inyuma. Yego. Ese sawa aho? Tangira ugabanya umwanya wiwe wari. Ufata volant n'amaboko abiri. N'amaboko abiri nibwo imodoka uba uyifite neza. Kuri ku gatatu utagenda se? Ntangiye gukora amakosa we. Garura volant mo hagati. Biri hagati. Tugende. Tugaruramo hano, garuramo hano. Fata volant n'amaboko abiri, funga uwo mwanya, gabanya uwo mwanya, fata volant n'amaboko abiri. Ugume uko nguko. Nayicakiye rwose. Sawa. Tugende udahagararamo, zamura akamuraje kawe, vana ikirenge ku muriro. Vana ikirenge ku muriro. Vana ikirenge ku muriro, gabanya uwo mwanya, wongere no kuri wawe utagonga. Sawa. Sawa. Ya, nsha abantu mutazi imodoka ubu ngubu koko. Garuramo hano hagati utayobagurika. Ayayayayayayayaya. Hagarara. Hehe. So igiye kwigenga. Siko yameze. Ngibyo rero, ubu yari step ya mbere. Mwarimu aranyeretse ibintu byose, uburyo ujya mu modoka, warangiza ugakora ibintu byose by'ibanze, warangiza ugashyiramo vitesse ya mbere, hanyuma ukagenda ukagera imbere hariya imbere hari amakona, hanyuma ugakata ibumoso bwawe, wamara gukata ibumoso bwawe ukareba ko uru rutugu ruri muri 1/2 cy'amakona uko ateye ari abiri. Iyo umaze gukata rero, umaze kubona ko urutugu ruri mu makona neza muri 1/2 cy'amakona, uhita wongera ugakata iburyo, urumva ukamakinga sure yuko amakona y'ibumoso bwawe yose uyareba, ariko ay'iburyo nta na rimwe ureba, kuko iyo usubira reverse ugenda ureba muri televiziyo y'ibumoso. Harimo ngo nibyo. Nibyo. Aha ubu rero ikizamini ngiyeho mwakabyaramo, ngiye gukora ibi bintu mwarimu atarimo, ndagiye we. Yeye, ndi jyenyine. Ye? Aha. Naje njyenyine. Naje njyenyine we. Ndayimenyesha ibyo yigira byose. Ibyo yigira byose nyirimo. Ya. Ubwo baravuga ngo aya makoni utarayarangiza ntabwo wemerewe guhagarara. Banyarwanda, banyarwandakazi, duhora tubibabwira ko ishuri mu kwigisha amategeko y'umuhanda no gutwara ibinyabiziga ari Action College. Murabibonye nahigereye. Mwarimu anyeretse umukoro umwe wo kwatsa imodoka, ukagenda ukajya imbere ukagaruka muri reverse unyura mu makona. Abinyeretse inshuro imwe mpita mbikora. Nituvuga rero ngo ni muri kora rimwe, Action College ni muri kora rimwe, ntimukajye ngo turababeshye. Njye ejo bundi umunsi nazanye perimi nzayibereka. Nawe rero fata umwanzuro uyu munsi, uze wige amategeko y'umuhanda muri Action College, ukorere provisoire, numara gukora provisoire utangiye kwiga imodoka nka gutya njye natangiye, nurangiza ubone perimi y'inyarwanda nziza cyane ya kategori B cyangwa se C cyangwa D. Nayibonye, iriya niyo kwigisha abantu bashaka gutwara imodoka nka ziriya nyine. Ariko jyewe rero nishakira akamodoka kuzajya kanjyana ku kazi, naje gushaka catégorie B. Bizategura niyo na catégorie ushaka nawe. Rero nakugira inama yo kuza muri Action College ukiga, ni muri kora rimwe. Njye nitwa Corporal Retired Ruvuyanga, natangiye kwiga imodoka uyu munsi. Niba ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umuseremu, gana Action. Iterambere mama, gana Action.